Nahisemo ibintu byiza aba banyeshuri yagira nk'ibi naje kugira ngo bamukoranye ariko bahisemo nahitamo neza. Bavandimwe rero nshuti babyeyi mwaherekeje aba bana twishimiye kuba bahisemo neza. Ibigiye biraza neza kunga muri bya bintu twaganiriye bishingiye ku muco, bishingiye cyane cyane muri amategeko yose twavugaga. Hanyuma rero reka twakire indahiro dukurikije uko urutonde twari dufite rumeze ko twagiye tubasoma. Indahiro iravuga uti jyewe nyuma yo kuva icyo amategeko ukavuga amazina yawe, nyuma yo kuva icyo amategeko ategeka bashyingiranwe, nemeye nta gahato ko ukavuga uwo mwashakanye mu izina ambera umugore cyangwa se ambera umugabo bitewe n'uri kurahira, tukazabana uko twabyiyemeje kuko mubyemereje hano kuri wa murongo muvuga muti twiyemeje ko za nyigisho twakiriye n'ibindi byose tuza kubana muri ubu buryo, tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abitegeka. Ubwo uzanyemo amategeko ya Repubulika y'u Rwanda twigisha twize yose, ariko nanone uko mwabyemeranijwe niza mbere, sibyo? Ariko nanone hakaza no kuvuga ngo nyuma yo kuva icyo amategeko ategeka bashyingiranwe namwe ubwanyu ibyo mwagize gute mwamaze kumva icyo mwumvije nta kindi nicyo twigishije. Hanyuma ariko ukabikora nanone waturujya ku kirango cy'igihugu, idarapo ry'igihugu, ufatisha akaboko k'imoso ukazamura indyo, iyo uzamura gahoro ubyemera gahoro, wazamura cyane ukabubyemera cyane. Turaza kubareba nacyo ni ikizamini. Hanyuma reka duhere kuri Kallisa na Odda. Hanyuma dushingiye kuri ibyo Kallisa, Odda urumva ninde wabanza? Uri umuntu w'umugabo cyane, ati n'umugabo wanjye, ariko waza kumva nawe yabanza yandikira kuko nta itegeko riribuza. Ngaho ni muhaguruke bugende, ngaho herekeza umugabo. Yego, zamura ibyo. Jewe Imana Kallisa maze kumva cy'amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Mutoni Odda mbera umugore, tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abitegeka. Njyewe Mutoni Odda maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Imana Kallisa mbere umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Kallisa urakoze cyane, teri ntabwo uzahagarara hano nakubira igikurikiraho. Odda gumaho. Hari ukuntu wajya kugira gutya Odda mwahura ukamuhobera nyine wikanga bamari. Uyu munsi uhereye muri amasaha ubu winjiye muri database z'abagabo bari mu gihugu cy'u Rwanda. Ngaho rero Odda muhamagare umubwire uti ngo uhaye ikaze mu rugo, umuhobera uko ubyumva kumubwira. Nanjye twahuye ngukeneye, nkura mu bwigunge, mushyira mu munezero, ubwo yazinyira inyakamwe, mfite uwamvuganira, mfite uwampagararira, yandemeye inseko ku maso, ndabyibuha buri munsi, nukuri yaje adasanzwe, bwa mbere mu mateka yanjye umuntu anyigaruriye, ubu n'ubufindo umenya ari ubujura, gusa ndumva ari byiza, aho ndi ubu ni heza, komera dukomeze, none ubuzima ubonye icyerekezo, ni wowe nari ntegereje, nzakumurikira Sindeba Afrodisi
umwanditsi w'irangamimerere w'umurenge wa Nkombo, maze kumva amasezerano ya Imana Kallisa na Mutoni Odda bagiriye imbere yanjye, nemeje ko kuva ubu Imana Kallisa na Mutoni Odda bashyingiranwe koko nk'uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Ndi kumwe nawe ibari ryo juru, Urakoze mwicarire mu buzima n'iryo juru. Kugeza kwiherezo ry'ubuzima, uzahora uri uwa mbere, nawe uzakuza imbere. Ibibazo byose bizaza, ingorane tuzanyuramo, byose tuzabisangira, kuko ubu tubaye umwe. Nabyemeye, nabyemeye, nabyemeye. Tuzasangira ibyishimo ndetse n'agahinda, inshuti dusangire abanzi, nawe nza kwanga nkansige. Mu gihe ngihumeka, umutima ugitera, ntuzumva uri wenyine. Imbere y'Imana, imbere y'abantu, iri ni isezerano ritabaho. Nagereye kugeza kwiherezo ry'ubuzima, uzahora uri uwa mbere, nawe uzakuza imbere. Ibibazo byose bizaza, ingorane tuzanyuramo, byose tuzabisangira, kuko ubu tubaye umwe. Nabyemeye, nabyemeye, nabyemeye. Numamagara nzitaba, nutiraza kwikiriza, no mu mwijima nuhaba kabusanyumva. Mu gihe ngihumeka, umutima ugitera, ntuzigera wikiza umwanya wawe w'amayeye. Imbere y'Imana, imbere y'abantu, iri ni isezerano ritabaho. Kugeza kwiherezo ry'ubuzima, uzahora uri uwa mbere, nawe uzakuza imbere. Ibibazo byose bizaza, ingorane tuzanyuramo, byose tuzabisangira, kuko ubu tubaye umwe. Nabyemeye, nabyemeye, nabyemeye. Nzahabubabaye, mpawe wishimye, amarira nashoka, nzaba uwa mbere kuguhoza. Nibiba ngombwa turirane, kuko turi umwe. Kuva ubu kugeza kwiherezo ry'ubuzima, uzahora uri uwa mbere, nawe uzakuza imbere. Ibibazo byose bizaza, ingorane tuzanyuramo, byose tuzabisangira, kuko ubu tubaye umwe. Nabyemeye, nabyemeye, nabyemeye. Nabyemeye, nabyemeye. nsanze urukundo ruruta byose, kwihishira n'ukwibeshya, no gusasa, yeah.
nzahora ngukunda, yeah. Ntaruka nyuma, yeah. Tambuka, oya, ntutinye kugwa. Turi kumwe, abifuza ko nabivamo, ntibazi yuko ari wowe. Ngwino tubijyane bucece, kuva nakumenya wanyibukije umudendezo. Tujyana umurikiye izuba rirasa, duhuza amaso nkananirwa kwifata, umutima ugasabana, duhora turi kumwe ubudatandukana, bisa nka paradizo, duhora turi kumwe ubudatandukana, bisa nka paradizo, duhora turi kumwe ubudatandukana. bazakubwira ko bizashira.